Ujya urota inzozi ushaka kuvuga ariko ijwi rikanga gusohoka, ugashaka guhamagara umuntu bikanga. Niba ujya uzirota ntabwo uri wenyine, kuko zino ni inzozi zikunze kuba ku muntu akibona yatewe wenda n'abajura, arimo arirukankanwa agashaka kwaka ubutabazi, ariko kenshi ijwi rikanga kugenda. Niba urose cyangwa se ujya urota zino nzozi utabaza maze ijwi ryawe rikanga gusohoka, izi ngizi ni inzozi zifite ibisobanuro byinshi cyane, ari nabyo tugiye kugarukaho muri kino kiganiro cyacu. Guhaye ikaze aho uri hose mu busobanuro bw'inzozi, tuzakomeza kugenda turebera hamwe no mu bindi biganiro, aho nk'ibisanzwe ugiye kubana nanjye ABAYO Yvette Sandrine. Gusobanura zino nzozi bisaba kureba ubuzima bwawe mu minsi yashize, iminsi urimo se cyangwa se nanone ibyo urimo utekereza. Zino nzozi zifite ibisobanuro byinshi cyane bitandukanye birenga 5. Reka duhere ku cyambere zishobora gusobanura. Impamvu ya mbere ushobora kurota zino nzozi z'uburyo ushobora gushaka kuvuga ariko kandi ijwi ryawe rikanga gusohoka, ni umujinya ndetse no kurakara biri mu buzima bwawe. Urugero, niba warose usakuza maze n'ijwi ryawe rikanga gusohoka, ibi ngibi byerekana ibyiyumvo wifitemo ko hari ikintu runaka kiri kuba mu buzima bwawe, aho abantu wenda batakwemerera kwigaragaza nk'uko ubyifuza cyangwa se kugutega amatwi mu gihe nyamara ubifuza. Abangaba wifuza yuko bakumva neza ariko ntabwo barimo barakumva. Mu mutima wawe rero zino nzozi zo gusakuza cyane ariko kandi ijwi rikabura, zikaba zinerekana yuko wowe wumva yuko ibyo bakubwira mu buremere babyifuzaho, ariko kandi byagera kuri wowe kubyo ushaka kubabwira ugasanga ntabwo bakumva. Nubwo wumva yuko ukora uko ushoboye kose ngo bikunde, ariko kandi bisa nk'aho imbaraga zawe zidafite icyo zigeraho kugira ngo bagenzi bawe, abo mubana, umuryango wawe cyangwa se abandi bose ba hafi yawe babashe kuba bakumva. Kugira ngo ibi ngibi rero bibashe kujyana n'ahangaha mu buzima bwawe, niba utekereza yuko hari abantu ujya ushaka kubwira ikintu ariko kandi ukabona ntabwo bari kukumva nk'uko ubyifuza, ibi ngibi bizagutera umujinya ndetse no kurakara, maze bitume nijoro mu gihe runaka uryamye utangira gutekereza ku buryo utumvwa n'abo bantu, bibe bituma wasakuza maze ijwi ryawe ntirisohoke, byerekana yuko mu buzima bwawe busanzwe n'ubundi bano bantu batajya bakumva. Kugira ngo ibi ngibi bibashe kujyana n'ahangaha rero, ibaze ngo ese nagerageje kwerekana igitekerezo cyangwa ibyiyumvo byanjye hanyuma ndirengagizwa? Ese hari ikibazo mfite muri njye njya ngerageza kubwira abantu cyangwa se umuntu runaka nizera maze nkabona ntabwo acyumva nk'uko nshaka ko acyumva? Cyangwa se buri gihe uko mvuze ikintu abantu bari hafi yanjye baranseka maze bakanyumvisha yuko meze nk'umusazi? Izi ngizi ni impamvu za mbere zigutera kurota bene izo nzozi. Izi nzozi kandi zikaba zinerekana yuko amarangamutima y'ubwoko bwose yuzuye imbere muri wowe, kandi abantu cyane abawe ba hafi bakaba bagusaba kutabigaragaza nk'uko wifuza yuko byagaragara. Igisobanuro cya kabiri kuri zino nzozi umuntu akunze kurota arimo gusakuza ariko ijwi rikanga gusohoka, ikinyamakuru Horoscope kivuga yuko ubusobanuro bwa kabiri bwa zino nzozi ari nk'igihe umuntu ashobora kuzirota ari mu kibazo yarangiza agatabaza ariko kandi ntabashe kumvwa. Kivuga yuko umuntu ukunze kurota zino nzozi ari mu bibazo bikomeye ariko kandi yatabaza ntihagire umwumva mu buzima bwe, agomba kureba niba mu minsi yashize ntaho wahuye n'ikibazo utari ufitiye ubushobozi bwo gukemura. Iki gihe ushobora kuba warahuye n'icyo kibazo ugakora uko ushoboye kose ariko kandi bikanga, kugira ngo rwose ubashe kuba wagikemura. Ibi ngibi kandi bikaba binerekana yuko ukeneye kumvwa n'abantu mu buzima busanzwe bwawe ku ngingo runaka, kuko wumva rwose uremerewe. Abantu babana nawe kandi bakaba bakeneye kukuba hafi ndetse no kugufasha kugira ngo utazahura n'ihungabana. Iki kimenyetso cyo gutabaza mu nzozi ijwi ryawe rikanga gusohoka ni n'ikimenyetso cy'uko ufite ikibazo kirimo kwigaragaza mu buzima bwawe, ndetse ahangaha igitangaje biranashoboka yuko ari ibintu byakubayeho kera bikaba birimo biragaruka muri no minsi yawe warakuze, hanyuma none ukaba urimo kubyibuka. Wagerageza kubibwira abantu ugasanga ntabwo ufite ubufasha buhagije, ubwo babura kwishe, mbese muri rusange ntabwo utekanye. Igisobanuro cya gatatu cya zino nzozi ni ukurota ushaka gutanga igitekerezo cyangwa se kuganira n'umuntu maze ukumva ijwi ryawe ryanze kuza. Izi nzozi zo zerekana yuko hari byinshi utekereza gukora kandi uba wizera yuko byanagenda neza, gusa imbaraga zo kubitangira zo zikaba zigoranye cyane. Uburyo bwa gatatu bwo kurota zino nzozi ni ukurota ushaka gutanga igitekerezo cyangwa se nanone urimo kuganira n'umuntu ariko kandi ukumva ijwi ryawe ryanze kuza. Izi nzozi zerekana yuko hari byinshi utekereza gukora kandi ukaba wizera yuko byanagenda neza, gusa imbaraga zo kubitangira zikaba zigoranye cyane.
urugero ahangaha ushobora kuba utekereza yuko hari umuntu wagufasha kugira ngo ubashe kugira aho wigeza. Muri wowe ubwawe utekereza yuko umuntu yaguha ubufasha buhagije, nyamara ariko nta na rimwe ujya utera intambwe ngo nurangiza ubashe kumwegera umubwira uti dore kino ndacyifuza kandi ntekereza yuko cyagenda neza. Wasanga ari n'umuntu runaka wakunze ukaba urimo gushaka kubimubwira ariko kandi bikaba byarakunaniye. Ibyo ngibyo rero bikaba aribyo bishobora kurangira nijoro uryamye ukarota ushaka gutanga igitekerezo cyangwa se nanone kuganira n'umuntu bisanzwe atari ugutabaza cyangwa se kuvuza induru ijwi ryawe rikanga gusohoka, ahubwo nyine gutanga igitekerezo ndetse no kuvuga mu buryo busanzwe ugasanga ijwi ryawe nabwo ryanze gusohoka. Ahangaha rero banza wicare utekereze ngo nihe ndimo ndafungirana amahirwe yanjye kandi nabigenza gute kugira ngo mbashe kuyagaragaza. Uburyo bwa kane ushobora kurotamo zino nzozi ni ukurota noneho ubona umuntu usanzwe ukunda cyangwa se wishimira arimo aragenda ariko kandi wagerageza kumuhamagara ijwi ryawe rikanga gusohoka. Ibi ngibi byo byerekana yuko hari ahantu wari wizeye ubufasha kandi bwinshi, yaba ku nshuti zawe, yaba ku babyeyi bawe cyangwa se abandi bantu bawe ba hafi, ariko kandi kubera ukuntu watinye kwaka ubwo bufasha bikaba byaratumye utabasha kubona. Uyu muntu rero uba wishimiye bikaba bisa n'ahagarariye cya kintu wakabaye warakoze cyiza. Hanyuma rero ibyo ngibyo bikaba ari uburyo ubwonko bwawe bukoresha busa n'ubushushanya ibyo wahombye mu minsi yashize. Uburyo bwa gatanu bwo kuba warota zino nzozi ni uko uzirota noneho ushaka kuvuga bisanzwe ariko ijwi ryawe rikanga, ndetse rimwe na rimwe utanarimo kubona ikiri kubitera cyangwa se nanone umuntu murimo kuganira. Ibi ngibi byerekana ko ugomba kwitondera cyane ibyo uvuga kuko ushobora gusanga hari abo usanzwe ukomeretsa kenshi binyuze mu magambo yawe. Izi nzozi kandi zikaba zinerekana yuko mu buzima bwawe ushobora kuba utigirira icyizere gihagije. Birashoboka yuko iyo umuntu aguhagurukije ngo ugire icyo uvuga cyangwa se igitekerezo utanga, usanga ibyo ngibyo ari ibintu bigoranye cyane kuko uhaguruka ngo nurangiza uvuge uko utekereza ibintu. Ibyo rero akaba ari ikintu ukeneye kwicara maze ugatekereza ukibaza, hari umuntu nawe njya nkomeretsa cyangwa ahubwo ku giti cyanjye nijye utigirira icyizere. Mbere yo gusoza izi nzozi z'uyu munsi, reka tuze gutanga cyangwa se kwibaza ku bibazo abantu bazirose bagiye bavuga, maze tugerageze kuzisobanura twifashishije bya binyamakuru bitandukanye birimo Healthline, Psychology Today ndetse na Horoscope, nka bimwe mu bikunze kwandika ibijyanye n'inzozi. Ikibazo cya mbere umuntu warose zino nzozi yibajije yaragize ati: nagize inzozi aho abagabo babiri binjiye mu nzu yanjye barangije barantera. Ntabwo nagerageje kubarwanya ahubwo navugije induru ariko kandi ijwi ryanjye ryanga gusohoka. Ikibazo cyaba ari ikihe? Izi nzozi ni iki zishatse gusobanura? Izi nzozi zawe zo gutaka maze amajwi ntiyerekane kandi urimo kwaka ubutabazi nk'uko twabibonye, zerekana yuko hari ubufasha ukeneye ariko kandi ukaba utarimo kububona. Zerekana yuko mu buzima bwawe abo mubana, inshuti zawe, abakubyaye cyangwa se abandi bose wizera batakumva nk'uko ubyifuza igihe cyose werekanye yuko bakeneye. Hanyuma tugarutse kuri abo bagabo babiri byo, nubwo tuzagenda tugaruka ku nzozi zijyanye no kwibwa cyangwa se n'ubujura, ibyo ngibyo byo mu nshamake byerekana yuko mu buzima bwawe hari ibintu bikurenza ubushobozi bikaba birimo kukuzaho aho wumva yuko udafite imbaraga zo kuba wabirwanya cyangwa se kubihagarika. Ushobora gutekereza mu mpamvu z'ubuzima bwawe, aho ushobora nko kwibaza niba hari impinduka z'umubano udashaka yuko uhagarara ariko kandi uwo mubano ukaba ugiye guhagarara cyangwa se warahagaze. Ushobora kwibaza ngo haba hari umuntu dukundana ugiye kunsiga. Ahangaha ushobora kwibaza kandi uti aba hari ibintu byo mu kazi numva ntashaka yuko bikomeza ariko kandi nta bushobozi mfite bwo kubirwanya. Kwibwa cyangwa se guterwa n'abajura ni ibintu tuzagenda turebera hamwe mu buryo burambuye, ariko kandi mu nshamake zino nzozi zawe nicyo zishatse gusobanura. Uwa kabiri watwandikiye kuri zino nzozi yaragize ati: narose mbwira nabi mwarimu wanjye musaba yuko yampa amanota yanjye ariko ijwi ryanjye ryanga gusohoka. Ibi ngibi byerekana ko utekereza yuko ari ibyo wimwa mu ishuri cyangwa se mu buzima bwawe busanzwe, hanyuma wagerageza kubwira uwo muntu wese ubikwima, wenda yaba ari umwarimu cyangwa se n'undi muntu mukorana cyangwa se abandi bari bo bose, maze ntiwumvwe. Byerekana yuko niyo wumviswe bitagera ku rwego ubyifuzaho, cyangwa se aha nawe ukaba ushobora kuba ubona uhohotewe mu bijyanye n'amasomo yawe ariko ukabura ubushobozi bwo kubyivugira ngo bibashe gukemuka. Biragusaba yuko nubyuka utekereza ku bintu byose bikubangamiye mu buzima bwawe, maze ukagerageza gukoresha imbaraga zose kugira ngo bibashe gukemuka ndetse no kurangira.
Ikibazo cya gatatu, uyu yaragize ati narose nagiye mu bukwe bwanjye ngiye gushyingirwa, hanyuma igihe cyo kuvuga amasezerano yanjye ku mugabo wanjye ijwi ryanjye ryanga gusohoka. Nabonaga mama we ndetse na papa we na mama wanjye na papa wanjye barimo barandeba nabi cyane, nkumva byanyobeye. Nakomezaga kugerageza kuvuga amasezerano yanjye ariko ijwi rigakomeza kwanga. Zino nzozi niki zaba zishatse gusobanura? Kurota ubukwe ni ibintu bifite ibyabyo bishatse gusobanura, tuzagenda turebera hamwe mu bihe bizaza. Gusa ntabwo byabuza yuko ubukwe ari ubuzima bwawe bwite, kuko tuzagenda tubira mu gihe kiri imbere. Hanyuma tugarutse kuri zino nzozi zawe rero, ubukwe ahangaha burashaka gusobanura ubuzima bwawe bwite, ukaba utekereza yuko hari abantu bashaka kubuyobora cyangwa se kubwinjiramo. Ubona neza yuko uhereye ku babyeyi bawe cyangwa se abandi bantu bawe ba hafi bakomeza kugenda bakwinjira mu buzima, ariko bagakomeza no kugeza ku buzima bwite bw'ibanga ryawe. Ugerageza kubabwira yuko ibyo ngibyo byose atari ibintu byiza, ariko kandi ugasanga ntabwo babyitayeho. Banza utekereze kabiri ku cyo wakora, kandi ugerageze ubicaze ubabwire uti buno ni ubuzima bwite bwanjye, ntabwo nifuza yuko mwakomeza kubwinjiramo gutya. Umuntu wa nyuma warose zino nzozi ari nawe tugiye gusorezaho yaragize ati ndi umucuruzi, mfite iduka rikomeye cyane kandi ririmo ibintu byinshi. Narose umunsi umwe ndi kwibwa n'abantu nazi, abandi bashaka kuntwikira iduka, nababuze ijwi ryanjye rikanga. Hanyuma mvuze induru mbonye bagiye kuntwikira iduka, ariko kandi ijwi ryanjye nabwo rirakomeza riranga. Ibyo ngibyo niki byabishatse gusobanura? Banza wibaza uti ese ntekereza yuko abantu batishimira ko mfite ririya duka? Niba ari uko nk'uko ubitekereza aha, akaba ari na gutyo ubyumva muri wowe, ufite impamvu nyinshi cyane zo kugira ubwoba. Hanyuma ari uko abo bantu wumva batagukunda, ni nacyo gituma wumva yuko bakugirira nabi cyangwa se bagatuma utagera ku ntego z'ibyo wifuza. Gerageza kuvugana n'abo bantu utekereza yuko batagukunda cyangwa se kubirinda, byose bishoboka mu buzima bwawe. Niba wumva yuko bakwanga cyangwa se bakugirira ishyari ku rwego rwo kuba bagutera ku byo ukora kandi bikagenda nabi cyane, ahangaha ukeneye kwimuka warangiza ukava muri iyo quartier. Ahangaha kandi tekereza niba atari ukwishyiramo ibintu, kuko hari n'igihe wumva yuko runaka kwanga cyangwa se kwa kwifuriza ikibi, nyamara atari gutyo bimeze. Hanyuma rero tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, niba kwibonera neza impamvu irimo kugutera n'amarangamutima adasanzwe yo kurota ijwi ryanga gusohoka bikugoye cyane, reka tuguhe umukoro wo kugerageza kugira ibyo wibaza. Reba ahantu ujya, hanyuma usakuze wumva utekanye. Reba inshuti wizera uyitekerereza ibibazo byawe muganire. Niba hari amahirwe utekereza yuko yakubera meza mu buzima, ni byiza kuyagerageza aho kuyatindaho wumva yuko bitazakunda. Uzumva utuje nugerageza ikintu wenda kikanga, aho kutakigerageza maze ukazahora wicuza nyuma. Niba noneho utarimo kubona neza ahantu harimo gukomoka zino nzozi zawe, urasabwa gutekereza neza ndetse no gusuzuma ubuzima bwite bwawe kugira ngo ubashe kumenya impamvu wumva udafite imbaraga zihagije. Ibyo byose numara kubigerageza uzabona yuko uzumva utekanye nawe ubwawe mu mutwe, aho zino nzozi zo gusakuza cyane ndetse no kumva ukeneye kumvwa rwose zizagenda kandi zigashira. Reka twizere yuko niba uri umwe mu bajyaga bagira inzozi zo kurota ijwi ryanga gusohoka, ugasakuza usa nk'utabaza abantu ntibakumve, ugashaka guhamagara umuntu ariko kandi ukabona ntabwo arimo kukumva, ubashije kumva mu buryo busobanutse icyo zose zishatse kuvuga. Ndaza kwishimira cyane kubona mu bitekerezo icyo utekereza ku busobanuro bwa zino nzozi n'izo uherutse kurota zikaba zaragucanze cyangwa se zarakuyobeye, aho ibitekerezo bya mbere 10 cyangwa se 15 nzagerageza kubisobanura. Wakoze cyane gufata uyu mwanya wose warangiza ukaba natwe muri kino kiganiro. Turacyari kumwe no mu zindi nzozi zitandukanye, aho nk'ibisanzwe wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine.